Amahoro bavanga. Amahoro meza. Nanjye ndanezerewe. Yitwa Mukangira Veneranda. Maze imyaka 52. Nahereye kera ashaka ijuru sinaribona. Nukuri. Yewe n'ababyeyi banjye ntago bambatije. Nariyigiye. Bavuga ngo uyu mwana yigiye ngo akabatizwa ngo azi icyo akora ngo nibyo byiza. Ubwo nigiye batisimu nahereye mu Gatolika. Nigira batisimu ndabatizwa ndanakomezwa kugira ngo nzajye mu ijuru, ariko icyo gihe cyose nize sinigeze numva ko ijuru. Nakomeje numva umutima ucira urubanza numva nzarimba. Numva mu Gatolika ntimagije nikubita mu baporo igice gito, ariko ho sinabatizwa. Numva naho sindimo neza, sindimo ko mbishaka, sindimo mbijyamo neza. Njya mu bapatekote. Mu bapatekote baravuga ngo agakiza ni ubuntu. Njyayo ndabatizwa. Tukajya dusenga amasengesho yo kwiza ubusa 3, njya muri korali kugira ngo nisunike neza numve ko nagera mu ijuru. Ariko nkumva sinjyayo, nkumva inzira sinyibona. Nkajya niyiriza ubusa kugira ngo nihane ibyaha niyeza, ariko nkumva sinera. Noneho nyuma yabwo nza kumva ubutumwa bwiza. Abantu bambwiriza ubutumwa bwiza, numva ndimo ndagenda ahubwo ndekura noneho ndumva Yesu ibyo yakoze. Amina. Ndumva uko yabigenje. Mbanza kumva ivuko rya mbere kwa Adamu. Menya ko Adamu yacumuye kera ntaranabaho, ariko ndi muri we. Noneho numva ko ubwo ndi muri we akaba yaracumuye, nanjye ndi umunyabyaha. Nza kumenya amakuru Yesu ko yavutse ivuko ryiza mvukira. Yesu amvukiye ayikorera ibibi byanjye byose, arampanirwa bya byaha byose nakuye muri Adamu, kuko n'ibyo nakoraga nibwira ngo ndakora neza, nageragezaga kwihana, ariko nasanze nta muntu wihana. Ahubwo naje kumva ko Yesu ubwe ari we wampaniwe. Amina. Ubwo nkurwaho ibicumuro byanjye byose nakuye muri Adamu, kuko ibyo nakoraga byose ngira ngo ni byiza, ariko kuko nari nkiri muri Adamu byari bibi. Noneho rero Yesu abyishyiraho ibyo bibi byanjye kera ntarabaho, arampanirwa. Nza kumenya ayo makuru y'uko uzumva iyo nkuru ya Yesu y'ibyo yakoze akamwizera, azampa gukiranuka kwe ngo barweho, atware ibyaha byanjye, siga ndi umukiranutsi ku Mana. Numva ndishimye, numva n'umutima noneho uroroshye, mbona ijuru gutyo. Ubu naho ndiho naho napfa, nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Noneho winje muri aya mazi ni nko gusinyana na Yesu ko ari we mugabo wanjye. Ni igikumwe giteye, naba ndiho naba ntariho, nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Ubu mfite ijuru ntabiheshejwe, nta handi nango mbabarira. Mfite ijuru mbitewe na Yesu wampfiriye. Imana ishimwe. Rero nari nanze guhamya, ariko sanze igihe cyanjye ari iki. Navugaga ngo nzabivuga ngo mu gace k'iwacu ngo bamenye ngo ibyo Yesu yankoreye, ariko nabo bazamenya igihe cyabo. Uburyo ndahamya ko Yesu yambabara ibyaha byanjye, tukaba turi kumwe mu bwami bwo mu ijuru. Ndi umukiranutsi, ndi umutagawa, ngenda nizeye nubwo wambaza wera mpangutse, numva n'uwera byarivanze jye na Yesu turura.